abafite ingo zihezi senyuka ni bande niba abandi bazabyina hano niba rya bazabaririmba niba abavuga butumwa dufite abavuga butumwa batandukanye n'abagore bahe batereta abandi bagore ba kabiri ngo bazokorana ubuko dufite abashumba basizwe amavuta babarevera n'abandi ba bishop bahe basezeranya umugore watandukanye n'umugabo n'umugabo watandukanye n'umugore bazwi bagihari ngo ye ngo bakoze ngo divorce ngo bahawe ngo impapuro iyo mubaretse bakisezeranya iyo mubaretse bakishingira ayo mavuta yawe nico wayaherewe ufasha umuhoro hamwe na satani kuratemagura nkuracagagura imigozi yari isigaye urashigikiye nyine urikirije umbikindu natekereje abantu bataza batekereza mwabahungu mwabakobwa mutarashaka muhe mubigerageza muzi ikibazo gihari muri iki kinyejana cisenyuka ry'imiryango gutandukana kw'abashakanye abandi bari mu gutandukana mariage yarangiye ku gatandatu bagatandukana ku cumweru hatarashize icumweru abandi bagerageje bakamara iminsi irindwi abo baba babanye iminsi myinshi abo umwakagaho ubu abantu basigaye bavuga nyine ngo ngo yaragerageje ngo yarihanganye ngo umwaka wose ngo yarihanganye ngo yarihanganye kubera iyihe mpamvu ni ikintu kimwe cyabuze gusa ariko umugabo n'umugore bo bana nawe utekereze uko ubanye n'umugore wawe hanyuma wowe umuhungu utekereze cyangwa umukobwa uko uzabana n'uwo muzashakana mugahera mu kwa mbere ntawe uzubwira undi ngo dusenge mukageza mu kundi kwa mbere mukongera mugahera mu kwa mbere ntawe uzubwira undi ngo twiyirize ubusa dusenge mukageza mu kundi kwa mbere ibiryo byose mwarabikozeho mukaruha mukaza mutumira ibiri muri Afurika y'Amajyaruguru kugira ngo bize ibintu byose mwifuza mukagerageza kubihamagara ariko hakabura ubwira undi ngo dusenge mukaba mu buzima butagira haleluya na amen hanyuma mugatekereza ku rugo rugo ruriho uko ruba rwubakitse uko ruba ruhari isaha iyo ariyo yose ruri ku musenyi imvura nirwa umuyaga ugahuha imivi ikaba myinshi ni ukuri za rutembana ntaho rwubatse ariko uricaye ngo urugo rwawe ruzubakwa nande na nyoko naso na baso wanyu ni wewe n'Imana muzubaka urugo rwawe nta wa kabiri nta wa gatatu kuragira ngo iyo bageze mu bihe bikomeye bazabibuka ababyeyi babo se uzuhamagara agasheri kawe muhaye muteretana ukabwire ngo gasheri kanje turahampore Pastor Solange wabuze umubyeyi ndetse n'abandi bantu bose bagize ibyago bitandukanye babuze inshuti n'abavandimwe mwihangana bizeye tuzabasanga mu bwami bw'Imana ndashima Imana kubw'abashitsi turi kumwe Benedata kuva Nairobi Revera Bizimana Evangeliste Bonfils Imana ibahe umugisha n'abandi benshi ntabashije kubona dushobora kuba turi kumwe aha ndabonaho harimo abantu b'i Kampala Imana ishimwe ko turi kumwe n'abandi benshi tudaherukanye kubw'ibyo turakomeza gushima Imana mu minsi ishize nakurikiranye inyigisho cyangwa se guhugura kwabayeho mu buryo bubiri Bishop yakoze hari mu materaniro yo ku wa gatatu ubundi sinibuka nimba naho hari ku wa gatatu cyangwa ku cumweru numva arahuguye neza bingwa neza numva binguye neza arahugura nk'umushumba atangi impuguro Imana iguhe umugisha twaragabanye nubwo natwe tutari duhari tugiye gusoma ijambo ry'Imana mu mwanya Imana iribuze kuduha
urawukoresha neza uko umeze. Ni Timoteo wa mbere wa kabiri nako bice bine umurongo wa karindwi. Muntu uri hafi ushobora kudufasha gusoma aze kudufasha. Timoteo wa kabiri ibice bine umurongo wa karindwi. Itorero rya Foursquare ni inshuti zacu cyane, nabyo dukomeje kubishima cyane rwose. Iyo tugeze aha tuza twumva hakinguye, tukumva biratworoheye kubera ubushuti. Hari uhageze udufasha gusoma Timoteo wa kabiri ibice bine umurongo wa karindwi? Yego, wonyine. Bibiliya yavuze ngo narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera. Amen. Narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera. Haleluya. Ndavuga amagambo kandeke kuyavuga yose uko angana, ntaza kugira nsiga kubera umwanya, ariko byibura abiri muri ayo menshi dushobora kuyavuga, dushobora kuyageraho dukurikije umwanya. Turaganira hejuru yo kurwana intambara nziza. Intambara nziza abizera bagomba kurwana. Nyuma y'ibyo bavuye kutubwira y'irembo ry'agakiza, iyo ako gakiza kamaze kugera mu muntu, umuntu akakira agakiza, umuntu akabatizwa muri Mwuka Wera, umuntu agasogongera impano z'Imana, umuntu akumva ibyiza by'ijuru, hazahakurikiraho urugamba. Umuntu aba agiye kurwana, kuva wa munsi yizereye kuzageza umunsi azatabaruka agahagarara imbere y'Imana. Turi abarwanyi bahereye umunsi twizereye kuzageza umunsi tuzatabaruka duhagaze imbere y'Imana. Umuririmbyi yaravuze ngo imbere ya ya ntebe nzahagararayo, nzaba njanye iminyago nishikirize Yesu. Nta minyago ibaho hatariho intambara. Iminyago ibaho ari uko intambara yabayeho. Ufata iminyago kuko uyikuye mu uwo mwari muhanganye, mu mwanzi, mu mwanzi uri imbere yawe, mu mwanzi muhanganye, niho uza ukura iminyago. Ntiziva ahantu horoshe, ntiziva ahantu hasanzwe, iziva ahantu hadasanzwe. Yobu yaravuze ibice birindwi umurongo wa mbere, yaravuze ngo mbese ngo umuntu ngo akiri mu isi ngo ntabasa n'ufashe igihe mu ntambara, kandi ngo iminsi yiwe si nk'iyukorera ibihembo. Turi mu ntambara abizeye turwana umunsi ku wundi. Turi mu ntambara yakumanywa na nijoro, ya mu gitondo na nimugoroba. Gusa hariho byinshi bituma abari ku rugamba, abari mu ntambara, abarwana bahusha intego. Hari ibibasamaza, hari ibyo Satani azana imbere yacu kibiturangaza, kibitubuza kugera ku ntego y'urugamba rwacu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hari ibintu ntatekereza kumva umutima wanje ubabaye cyane. Ariko kandi Imana irahari ku bwacu. Kimwe mu bintu byinshi ugomba kwirinda kugira ngo urwane intambara neza niki. Kimwe mu bintu byinshi ugomba kwirinda kugira ngo urwane intambara neza, urugamba rwawe uzarusoze neza, kinanije abantu, gitumye abantu badahagaze neza mu buryo bw'intambara tuhaye turwane, kibangamiye abantu benshi. Umuvugabutumwa wa mbere yagikozeho ni icyaha. Nyuma yo kwizera nk'uko twabivuze, hari urugamba tugenda turwana, kandi urwo rugamba Satani agenda dushukisha ibintu bitandukanye bigomba gutuma turangara tugata icyerekezo. Hanyuma tukagera ahashaka. Iyo umuntu yakoze icyaha, iyo umuntu yacumuye, umutima wiwe ntabwo uba ufite amahoro. Umutima wiwe ntabwo uzutekana. Umutima wiwe ntabwo uzutuza. Abafite umutima uhaye umucira urubanza. Gukorera Imana mu buryo butandukanye biza bigenda bigabanuka muri we. Iyo ari umuririmbyi, amavuta y'umurimo akora agenda hayashira. Iyo ari umuvugabutumwa, amavuta yo kuvuga ubutumwa agenda hayagabanuka. Yari umudiakoni, amavuta yo gukora uwo murimo agenda hayaba make. Yari umunyamasengesho, amavuta yo gukora uwo murimo agenda agabanuka. Iyo ari umwe muri bene data ukora umwe mu mirimo myinshi itandukanye iri mu itorero, aragabanukirwa. Kubera iyihe mpamvu? Haleluya. Kubera ko Imana ntiza yemera ko ubana nayo yongera kubana n'ibindi bitari byiza. Imana izikenera ngo twiyeze umunsi ku wundi, twitunganye umunsi ku wundi, tube turi beza umunsi ku wundi. Umuvugabutumwa wa mbere yabivuze, Imana ntabwo ari iza kugira ngo yongere idukorere amasuku. Iyo tumaze kwakira agakiza, ni twebwe abizera tubifite mu nshingano kwimenya, kumenya uko duhagaze, kumenya uko bwakeye n'uko bwije. Kumenya uko wabyutse n'uko wiriwe. Kumenya aho uhagaze ku manywa cyangwa nijoro uburyo umeze. Kumenya ko hari ibikuzitiye guhura n'ubwiza bw'Imana. Impamvu izituma icyaha gikamura imbaraga mu muntu
Nuko aricyo Yesu Kristo yaje kudukiza. Yesu yaje kudukiza ibya biri mu bujura, biri mu busambanyi, biri mu bwicanyi, ibyo byose nibyo yaje kudukiza. Iyo rero wongeye gukora kimwe muri ibyo, hari ahantu ubutonetse, hari ahantu ubukoze, imibanire yawe niyo Mana ntabwo ibikicuzuye. Ejo bundi nakurikiranaga ubuhamya bw'umugabo, ni umusaza, Pasiteri Manyonga, ni se wa Felix Bideri. Aravuga ngo yemera Imana ngo yamuzaniye iyerekwa, ngo abona iyi shusho ya Kristo tuza tubona, ngo amubona ari ahantu mu kirere cyane, ngo yicaye amerewe neza aseka, mukanya ngo abona ariko aratonyanga amaraso menshi. Ngo arabaza ngo se ariya maraso uriya muntu aratonyanga nayiki? Ngo aramubwira ngo iyo dukoze icyaha, ngo iyo dukoze icyaha, ngo iyo muntu acumuye, ngo aba yongeye kandi gutonyanza amaraso. Umuririmbyi wo gushimisha yaravuze ngo mumanure ku giti hanyuma ngo aruhuke umutima. Yesu azababara, azababara, akongera akababara iyo wacumuye. Haleluya! Azababara, akongera akababara iyo wacumuye. Kimwe mu bituma umurwanyi atarwana neza ni icyaha. Imana ntizayemera ko tubana nacyo. Imana ntizayemera ko twiriranwa nacyo. Imana ntizayemera ko turarana nacyo. Imana ntizayemera ko tugumana nacyo. Idushaka mu buzima bwo kwera, kwezwa umunsi ku wundi, isaha ku yindi. Bwana Yesu asifiwe. Bishop aya muri iki gitabo ejo bundi numvishije nsa n'ugishoje kugisoma. Bavuze incamake yacu nsa n'ugishoje. Umusore umwe twabanaga ubu ni umushumba atuye muri Australia Sengore, yaravuze umunsi badusengera ngo barangize kudutongera no kudusengera, aravuga ngo nawe yasengewe, ngo basigaye kumwambika koro pastorali ngo ariko yasengewe, ngo ibintu yumvishe birahagije nta kindi gisaba. Babahe batanga uvugana n'Imana, ugenda uvugana n'Imana wicaye. Garagu w'Imana hano Evangelist America yigeze kutubwira umunsi umwe aha yabwiriza wacu hakurya, tubwira ngo ahantu hose kurya ngo ni kugatuti, ngo no mu mujyi ni kugatuti ngo uri imbere y'Imana, no muri dushe kurya ngo uri kugatuti neza Imana ihayikurangiza. Hakurya kuhagaze muri fonse kwa hano ufite microphone, uri mu modoka rutwaye uburi kugatuti, ubu ufite uburyo bwiza bwo kuvugana n'Imana. Haleluya! Ufashe umumotari wicaye inyuma aha yagutwara. Uburi mu butayu bwiza, uburi ahantu wovuganira n'Imana, ijwi ryawe rikazamuka rikagera imbere y'Imana. Haleluya! Hari mwene data bigeze kutubwira munyamasengesho tubana hariya ko yatoye ngo amatayu arindwi yo gusengeramo ngo muwiwe mu nzu. Ubutayu bwa mbere yabonye hirya y'intebe ze, ngo akigize intebe hino agasiga umwanya hagati y'inzu n'intebe akaharara ari mu butayu bugaca. Ubwa kabiri ngo yabubonye inyuma y'akabati kandi aho hose yarahasengeye, kigiza akabati hino akaharara bugaca. Bwa gatatu yabonye muri dushe ngo araharara buraca. Ubwa kane reka bigonza kugarukiraho ngo yabonye munsi y'igitanda, yinjira munsi y'igitanda arasenga, umugore ngo abyuka aramubura abura iyo umugabo yagiye kandi atahaye mu mva, yarasenze ngo
ngo aruhe arasinzira umugore abyutse asanga ari kumwe n'umwana umugabo yabuze arabyuka arareba ahantu hose arakingura asanga inzugi zirakinze uko yazikinze yinjiye muri dusha arahebuye ararebye ahantu hose muri store arahebuye umugabo yagize ikibazo mpamagara abantu se ngire gute aramubwira wanavumbuye ubutayu naza nkumva ayugona naje mpaye nsenga munsi y'igitanda na amahoro niho ndi ahantu hose hosengerwa bigakunda Zamuri Imana maboko. Hallelujah! Hallelujah! Ahantu hose wo hasengera bigakunda. Ntiyagira icyo uzitwaza iki muwawe huzuye ibyumba by'amasengesho. Utohetura wo senga icyumweru kigashira utarasubira mu cyumba batangiriye. Hanyuma ufite ubwitwazo. Four Square irakinguye amasaha yose irahari. Kubwa baza gusenga nico bayubakiye. Niwe kuza nijoro ngo winjire urara ngaha. Uhayu utakira Imana. Uhayu uvugana n'Imana. Imana idukeneye mu buzima bwo gusenga kugira ngo tuneshe iyi ntambara y'isi turimo. Y'umunsi ku Nukuri mu mubyumve neza mu mitekerereze uzumve neza iyo uri mu bihe byo gusenga hari ibyaho usuzugura utovugana nabyo utonarwana nabyo uzutsinda gusa ubibonye ukakireba ukabona nti wogikora mvuye mu masengesho ntanze yamina hanyuma ngo ubucafu ariko iyo uri mu ntege nk'ibintu byose biza biba byiza byose birashoboka haleluya umukristo uwizera umwe mwene data uwizeye ariko akaba mu bihe bizira amasengesho abari umunyantege nke woshoborwa n'ikintu kije icyo ari cyo cyose urugamba rwose satani yomushoraho ashobora kumutsinda kubera iki tambaraga afite z'amasengesho amasengesho ni imwe mu ntwaro z'abakristo baza bakoresha bakanesha bagatsinda bagakuraho ibihome n'imisosi kubera imbaraga zo gusenga ntimuruzi umukristo utaba mu bihe byo gusenga umuntu wizeye Imana umeze nkuko kwawe nuko kwanje utaba mu bihe byo gusenga taho bitaniye n'umuntu wiyahuye taho bitaniye n'umuntu waje kwita mu ruzi muri nyabaronga atazi koga cyangwa muri Lake Kivu atazi koga isaha iyo ariyo yose wogenda Hallelujah. Umukristo utaba imbere y'Imana utazusenga isaha iyo ariyo yose ibiza byo mutambukana ushobora kudaca agihagaze neza kandi nibuca ushobora kwira atagihagaze neza ariko iyo usenga ugira imbaraga ugira confidence zo guhangana n'ibikurwanya kandi ukabitsinda kuko isezerano ryacu ni ryo gutsinda si ryo gutsinda ariko tuzatsinda igihe turi mu mbaraga zo gusenga haleluya ubikindu natekereje abantu bataza batekereza kijanye n'imbaraga z'amasengesho n'uburyo abantu bo bikora bagasenga neza ibintu bigatungana mwabahungu mwabakobwa mutarashaka muhe mubigerageza muzi kibazo gihari muri iki kinyejana cisenyuka ry'imiryango gutandukana kw'abashakanye abandi bari mu gutandukana mariage yarangiye ku gatandatu bagatandukana ku cumweru
hatarashije icyumweru. Abandi bagerageje bakamara iminsi irindwi, abo baba babanye iminsi myinshi. Abo umwakagaho ubu abantu basigaye bavuga nyine ngo yaragerageje ngo yarihanganye, ngo umwaka wose ngo yarihanganye, Kubera iyihe mpamvu? Ni ikintu kimwe cyabuze gusa. Haleluya. Ariko umugabo n'umugore bo bana, nawe utekereza uko ubanye n'umugore wawe, hanyuma wowe umuhungu utekereze cyangwa umukobwa uko uzabana n'uwo muzashakana, mugahera mu kwa mbere, nta uzi ubwira undi ngo dusenge, mukageza mu kundi kwa mbere, mukongera mugahera mu kwa mbere, nta uzi ubwira undi ngo twirize ubusa dusenge, mukageza mu kundi kwa mbere. Ibiryo byose mwarabikozeho mukaruha mukaza mutumira ibiri muri Afrika y'Amajyaruguru kugira ngo bize. Ibintu byose mwifuza mukagerageza kubihamagara, ariko hakaba ubwira undi ngo dusenge, mukaba mu buzima butagira haleluya na amen, hanyuma mugatekereza ku rugo rugo ruriho, uko ruba rwubakitse, uko ruba ruhari, isaha iyo ari yo yose ruri ku musenyi, imvura nirwa, umuyaga ugahuha, imivi ikaba myinshi, ni ukuri za rutembana taha rwubatse. Ariko haje tuzamurira Imana ibiganza babishoboye. Haleluya! Ariko umugabo wanezeranywe n'umugore wiwe batari mu ikanisa, Joyous itaririmbye, abanaziri batabyinye, bakanezerwa bakavuga ku ndimi, ari babiri nta wa gatatu, ni uwuhe muyaga, ni iyihe mivu, ni iyihe mvura yosenya urwo rugo? Tayibaho. Mumfashe duhe Imana icyubahiro. Gravaria Chavlo Cridelar. Vamos fazer uma noite para Herocante. Muraca vizê no cu. Umaca, o gachida. Tra chamvlor e mecária chamblomeri de gorgelan savlor e fai grais mon vache de mane tu rahir. Haleluya. Umurezi wacu Satani uzuzerera ku manywa na ninjoro, mu gitondo na nimugoroba. Ntimuruzi uko twaje hano? We yasigaye mu mago yacu kandi twanazanye hano. Karakora akazi ntaza ruhuka ntaza sinzira. Ahora ashaka abahunikiye, abahumaguje, abahumirijeho buke, abahunyijeho buke, abasinziriyeho buke mu buryo bw'umwuka kugira ngo ashake kubajana. Hanyuma ukagira ngo urwo rugo ruzoramba rudafite Imana imbere. Imana ni igomba kuba imbere ya byose mu rugo rwawe. Nibi ya kabiri urugo ruzasenyuka. Nibi ya gatatu ruzasenyuka. Imana ibe iya mbere. Mbere yo kuryama Imana ari ije imbere. Ariyo mubanza kuryamisha ku imatora yanyu muyororose mubone kuyisangamo. Pana kugira ngo mubanze mwikemo ngo nimumara mubone kuvuga ngo reka nyine ngo nubwo turushe ngo dupfe kuyihamagara. Haleluya. Tuzamurira Imana amaboko.
abafite ingo zihezi senyuka ni bande niba abandi bazabyina hano niba rya bazabaririmba niba abavuga butumwa dufite abavuga butumwa batandukanye n'abagore bahe batereta abandi bagore bakabiri ngo bazokorana ubuko Musicheke kwa kufurahi. Yabivuzeho Bishop ubushize aya ahugura muri izo nyigisho nakurikiranyeho. Dufite abashumba basizwe amavuta babarevera n'abandi ba Bishop. Bahe basezeranya umugore watandukanye n'umugabo n'umugabo watandukanye n'umugore bazwi bagihari. Ngoye ngo bakoze ngo divorce ngo bahawe ngo impapuro. Iyo mubaretse bakisezeranya, iyo mubaretse bakishingira. Ayo mavuta yawe nicyo wayaherewe. Ufashe umuhoro hamwe na Satani kuratemagura, kuracagagura imigozi yari isigaye. Urashigikiye nyine urikirije. Muzamuri imana amaboko nimba mubishoboye. Hallelujah! Hallelujah! Tuba mu buzima busenga imana. Tuzahishurirwa amabanga ya Satani yo gusenya imiryango aho azava. Ariko nituba gusagurira. Haruwo numvishije ku isi kuri isi ya Rurema. Ngo yatandukanye n'umugabo ngo yibutse umugabo ko yigeze kumukubita kera mu myaka 25 yashize. Aramubwira ngo wigeze kunkubita ndabizi nawe urabizi. Kubera iyo mpamvu rero ngezaho naje mfite ijambo. Ndakwanze titukibanye. Yewe. Inkoni nagukubise cya gihe urashaza ibise. Aramubwira ngo suko nari narazibagiwe ariko aho narimba nta jambo nari mfite ryo kumvikana ariko iyo riza kubaho narimba ryo kumvikanye tuba twaratandukanye kera ariko hano mfite uburenganzira bwo kuvuga bakumva kandi bagakora ibyo navuze sohokera mu nzu ku neza cyangwa mpamagare ba bahungu bazabambara imyenda isa baze bagusohora amaherezo niko byagenze hanyuma muraba mu ngo mutahe musengera ntimusengane n'abagore ntimusengane n'abagabo nugera hamwe ikanisa indimi ngo parararara uzivuga abantu bazaruha bapfuka amatwi nugera mu nzu kibaza ukuza uruvuga habe n'umunsi n'umwe imana idukeneye mu miryango yacu turi kumwe n'abagore n'abagabo bacu turi kumwe n'abana bacu twicaye muri salo tumaze kurya abana bakabona ishusho y'imana muri se na nyina umugabo akabona ishusho y'Imana mu mugore umugore akabona ishusho y'Imana mu mugabo nimube mu buzima busenga haleluya ibi byo hanze ntibyonanirana ntibishoboka biroroshye cyane ariko ibikomeye kandi bizabikomeza umusingi n'ubuzima bwo mu rugo nitorero ritoya ryo mu rugo mwabahungu mwe mutarashaka namwe mwabakobwa mwe mutarashaka mutahe musengera imiryango yanyu muzubaka kugeza nko muri rwa musengera tudayimori tuye tuzerera mu mujyi wa Kigali utunutwaha ngaha mu muhana zacu dutwaye sengera abadayimoni bategereje uruguzubaka bahagaze mu kurusenya ko muragira ngo wa munsi twasohoye Save the Date aribwo tuzatangira gusengera urugo rwacu ngo ngaho mudufashe ngo twayisohoye ngo bitero by'umwanzi ngo ni byinshi byatangiye kera utaravugana n'uwo mukobwa utaravugana n'uwo muhungu hanyuma wewe ngo igihe wasohoye Save the Date ngo niyo Satani ihagurutse Satani si wagize ngo izirebesha y'amaso izireba ngo basohoye Save the Date ikabona guhaguruka yahagurutse kera ifite ibyigambiriye gusenya ku buzima bwawe nawe ufite uburenganzira bwo kubaka ubuzima bwawe mu buryo bwa mwuka wera n'umuryango biciye mu masengesho ufite uburyo kwaturira umuryango wawe ukawurema uri none ukazawurema mu myaka iri imbere
Tuyazimane icyubahiro. Tuyazamure cyane. Noneho yazamure cyane. Uyazamure cyane. Uyazamure cyane. Cyane uyazamure rwose. Hallelujah! Hallelujah! Uricaye ngo urugo rwawe ruzuba kwa nande na nyoko naso na baso wanyu ni wewe ni imana muzuba ku rugo rwawe nta wakabiri nta wagatatu kuragira ngo iyo bageze mu bihe bikomeye bazabibuka babyeyi babo se bazabibuka ko bagira bo bubaha n'ababakuriye tibikunda satani bayaje biba byarangiye ariko dufite gusenga none uzuhamagara agasheri kawe muhaye muteretana ukabwire ngo gasheri kanje dufata umwanya dusenge urugo rutazadusambuka natureba naya mafu umuraze kwijora muhamagara iminota 15 muri mwisengesho mwe muvuga kundimi muya musengera urugo rwa muzaba mufite ejo he ano sudu sherisa siko bimeze naga sheri nyine mubukeye mubwinshi n'udusheri uyu muntu agashere kiwunda kiwe ukagasengesha nako kakagusengesha tugiye gushambura satani ziduhisha kurangiza kure ngo tumenye imigambi myiza y'ibyo twokwiremamo bikaba byo twamara tugategereza ubuzima businziriye buryamye niki satani niki ituma satani aturusha ubwenge turabizera haratwe twakagombye kuba dufite bwinshi turacecetse nuko umunsi mwaraye mushakanye mubone gutangira gushiraho umusingi ibyo gifatiro mubone ngo dusenge n'ukuri ngo kandi ngo basenga ngo barambwiye ngo nitumara kubaka ngo baturwanye bazaba benshi bahozeho ntabwo batangiye uwo munsi satani yatangiye kera